Inyandiko yanditswe na Davis kopi yayo yafashwe muri Nyakanga ubwo abapolisi basakaga inzu ye Nevada y'umugore wa Davis isobanura Davis na Suge Knight nk'abatanga buhamya babiri bazima batewe n'iraswa rya Tupac Shakur. Kuba Davis yemere uruhare rwe muri iperereza ry'ubwicanyi yahaye bitangazamakuru byinshi bitandukanye byifashije kongera iperereza. Yes, welcome to BigTown TV. I go by the name Back T. Buri munsi cyangwa kenshi tuba turi kumwe mu bigano byinshi bitandukanye. Uyu munsi ndashaka kuzanira inkuru y'umuntu wamenyekanye cyane muri iyi minsi arimo kuvugwa ahantu henshi hatandukanye. Inyuma y'imyaka 27 kuva Tupac yitabye Imana, hamenyekanye wagize uruhare mu rupfu rwe. Duane Keith cyangwa Keith D, benshi bakunze kumwita Davis, ashinjwa kuba yarishe umuraperi Tupac Amal Shakur wapfuye umwaka w'igihumbi kimwe 1996. Umugabo ukurikiranyweho icyaha cyo kurasa no kwica Tupac Shakur mu mwaka w'igihumbi kimwe 1996 amaze igihe kinini yishyizeho aho icyaha cyakorewe. Dore ibyo tumuziho. Kuwa gatanu abapolisi bavuze ko kuraswa ku ya 7 Nzeri umwaka w'igihumbi kimwe 1996 ari igitero cyo kwihorera ku nyenyeri y'imyaka 25. Abayobozi bavuga ko Davis yateguye akanategura iraswa mu masaha make nyuma yuko uyu muraperi n'abandi bateye umwishwa wa Davis uwo munsi. Polisi ivuga ko Davis ari we wenyine ucekwaho uru rubanza ukiri muzima. Davis yavuze mu nyandiko ye ko ari umwe mu batangabuhamya babiri bazima. Undi akaba ari Suge Knight wahoze ari boss wa Tupac kandi ariwe wari utwaye Shakur uwo munsi. Jason Johansson yagize ati mu myaka 5 ishize twabajije ibibazo bitabarika kandi dushimangira ibintu byinshi bitajyanye gusa naho ibyaha byakorewe mu ijoro byabereyemo ariko kandi bishimangira mu bihuza n'ibyabaye muri iryo joro. Polisi ya Las Vegas yabitangaje mu kiganiro n'abanyamakuru kwa gatanu. Dore ibyo tuzi kuri Davis. Icyateye kurasa no gushinja no gufatwa. Polisi ivuga ko Davis yari umuhamagaye w'amasasu. Kwa gatanu abapolisi bavuze ko iraswa rya Shakur rituruka ku makimbirane hagati y'udutsiko tubiri dukorera i Compton muri California. Johansson yavuze ko Shakur na Marion aka Suge Knight icyo gihe wari umuyobozi mukuru wa label y'umuraperi Death Row Records bari bafitanye isano n'agatsiko ka Mob Piru muri Compton. Yongeyeho ko Davis yari afitanye isano na Southside Compton Creeps. Shakur yari i Las Vegas kwitabira umukino w'iteranamakofe wa Mike Tyson muri MGM Grand Hotel. Ibirori Davis na mwishwa we Orlando Anderson nabo bari bitabiriye. Nyuma y'umukino abanyamuryango ba Death Row Records babonye Anderson hafi ya bank ya lift muri hotel baramwegera batangira kumukubita nk'uko Johansson yabitangaje kwa gatanu mu kiganiro n'abanyamakuru. Aho yerekanaga amashusho yo kugenzura amahoteli y'amakimbirane. Shakur na Suge Knight bagaragaye mu bagabo bateye Anderson. Abakozi bombi bavuye muri hotel nyuma y'imirwano Shakur n'itsinda rye berekeza mu birori nyuma y'intambara muri club ninjoro. Davis amaze kumenya icyo gitero cyagabwe kuri mwishwa we, Davis yatangiye gutegura umugambi wo kubona imbunda no kwihorera kuri Suge Knight na bwana Shakur aka Tupac. Johansson yavuze ko nyuma yo kubona imbunda ku nshuti ye magara yinjiye muri Cadillac yera hamwe na Terrence Brown, DeAndre Smith na Anderson. Johansson yagize ati igihe ari mu modoka Davis yahaye imbunda bagenzi be bari bicaye nyuma y'ikinyabiziga. Amaherezo iryo tsinda ryakurikiranye imodoka Shakur na Suge Knight barimo batwara iruhande rwa BMW yabo yirabura. Maze amasasu arasa muri Cadillac yinjira muri BMW akubita Shakur inshuro enye. Uyu muraperi yapfuye nyuma y'iminsi 6. Ati Duane Davis ni wahamagaye itsinda ry'abantu bakoze iki cyaha. Yateguye gahunda yakozwe kugira ngo iki cyaha gikorwe. Johansson. Anderson na Smith bombi bari bicaye nyuma ya Cadillac nk'uko bivugwa mu nyandiko y'ibirego yashinjwaga Davis.
ariko nibisobanura neza uwakuri imbarutso. Anderson yahakanye uruhare muri ubwo bwicanyi kuri CNN imbere y'urupfu rwe mu iraswa ry'agatsiko mu mwaka w'1998. Sujnait ari muri gereza ashinjwa ubwicanyi mu rubanza rudafitanye isano. Davis yishyizeho icyaha cyakorewe mu kiganiro cy'umwaka w'1998 yagiranye na BET. Davis yavuze ko yari mu cyiciro cy'imbere cy'imodoka yavuyemo. Davis abajijwe ninde wakuruye imbarutso ati kujya kubika kodi y'imihanda ati byaturutse gusa ku ntebe y'inyuma muvandimwe. Nyuma y'imyaka irenga icumi, Davis yemereye abapolisi uruhare mu iraswa ryabaye mu mwaka w'2009. Nk'uko Greg Kedding wahoze ari umupolisi wakoze iperereza kuri uru rubanza. Ku wa gatanu, Kedding yatangarije CNN ati amagambo ye ntabwo ashobora gukoreshwa nk'ikimenyetso nk'uko yakozwe mu masezerano. Profa na amasezerano ukekwaho icyaha yemeye gutanga amakuru y'ingirakamaro mu iperereza. Ariko amagambo yavuzwe muri rusange ntashobora gukoreshwa nk'ikimenyetso bishinja ukekwaho icyaha. Byongeye kandi, inyandiko yanditswe na Davis kopi yayo yafashwe muri Nyakanga ubwo abapolisi basakaga inzu ye Nevada y'umugore wa Davis isobanura Davis na Sujnait nk'abatangabuhamya babiri bazima batewe n'iraswa rya Tupac Shakur. Ibintu byafashwe muri Nyakanga mu gushakisha mu gihe cyo gusaka mu rugo. Abapolisi bafashe ibisate byinshi, iPhone na za mudasobwa eshatu. Abayobozi kandi bafashe USB na hard disk, amafoto na kopi y'ikinyamakuru cyerekeranye Shakur muri icyo gihe. Abapolisi bashakaga inoti, inyandiko, igitabo n'izindi nyandiko zandikishijwe intoki cyangwa zanditswe zerekeranye na televiziyo, inyandiko, ibice bya YouTube, inyandiko zandikishijwe intoki na filme zerekeye iyicwa rya Tupac Shakur. Icyemezo gisaba icyemezo cyo gushakisha. Abayobozi bavuga ko uru rubanza rumaze imyaka ibarirwa muri za mirongo, rwongeye kwibandwaho mu mwaka wa 2018. Cyane cyane ko Davis yabyivugiye ku mugaragaro ndetse no kugaragara kw'amakuru mashya kwa gatanu. Johansson yagize ati kuba Davis yemereye uruhare rwe muri iri perereza ry'ubwicanyi yahaye ibitangazamakuru byinshi bitandukanye byifashije kongera iperereza. Davis yitabiriye documentary ya Netflix umwaka w'2018 ivuga ku bwicanyi bwa Tupac Shakur. Anashira ahagaragara inyandiko ye muri 2019. Kedding yatangaje ati yatangiye kujya yirata ku mugaragaro ko yagize uruhare mu rubwo bwicanyi. Kandi ibyo byatumye abashinzwe umutekano i Las Vegas bongera kureba ku byo avuga. Kandi amaherezo yaje kuvugana nawe muri gereza. Johansson yagize ati birashoboka ko bwari ubwa nyuma duheruka gufata uru rubanza kugira ngo dukemure neza uru rubanza kandi dutange ikirego cy'ishinjabyaha. Ahangaha niho dusoreza izi story zacu today. Until next time, mwari muri kumwe nanjye Yobo Back T. Yes, ku makuru menshi meza yizewe kuri BigTown TV, akanoni gatoya cyane. Don't forget to subscribe, maze ugume hangaho, nanjye nzahora nkuzanira makuru menshi atandukanye, and then everything is gonna be alright. Ciao, ciao, bye bye, hasta la vista, Nagasaga, Nakagaruka.